Perezida Paul Kagame kuri uyu wa mbere tariki 21 Ukuboza 2015 yakiriye abanyeshuri baturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri kaminuza ya Harvard bagirana ibiganiro aho yabasobanuriye byinshi birimo politiki, ubucuruzi, amateka y'u Rwanda n'imibereho ye bwite nk'umukuru w'igihugu. Aba banyeshuri batangaje ko banyuzwe n'ibiganiro bagiranye na Perezida Kagame ndetse ko hari byinshi bungukiyemo birimo kurwanya ruswa, koroshya ubucuruzi, ubukerarugendo n'ibindi. Andy Agaba waje uhagarariye itsinda ry'aba banyeshuri bagera kuri 26 barimo abiga iterambere ry'ibihugu, politiki igamije guteza imbere ibihugu n'abiga iby'ubucuruzi, yavuze ko bari bashishikajwe n'iterambere ry'u Rwanda bityo biyemeza kuza kwirebera ibihabera aho kubibwirwa n'abandi. We've been here about 5 days, and need I say that we are totally impressed about the remarkable progress that Rwanda has made. Tumaze hano iminsi 5 kandi twanyuzwe n'iterambere rifatika u Rwanda rumaze kugeraho. Si inshuro ya mbere ngera mu Rwanda kuko naherukaga mu 2007. Urumva ko hari byinshi nzi ku mpinduka zabaye. Ndi umwe mu bakomoka muri Afurika y'Uburasirazuba by'umwihariko muri Uganda. Nashimishijwe no kuzana n'abanyeshuri bagenzi banjye bo muri kaminuza ya Harvard ngo tuze kwirebera ibibera muri Afurika. Ni ukugira ngo ibyo babwirwa mu burengerazuba bw'isi akenshi biba atari byo, baze birebere ku buryo bashobora kugerayo bakagira ibyo bahindura bashingiye ku byo biboneye. You know, in Western countries that is most times skewed and inaccurate. They might be able to see that and they can go back and maybe change some of that narrative, tell their own stories of what they've seen. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB Francis Gatare yagarutse ku byo ibiganiro byahuje abanyeshuri n'umukuru w'igihugu byibanzeho. Bose bakaba bari bahurijwe hamwe n'ikintu kimwe, kuza kureba igihugu cyacu cy'u Rwanda, gukuramo amasomo ari practical, kwirebera n'amaso yabo ibyo basoma mu bitabo, basoma mu binyamakuru n'ibyo babwirwa n'abarimu babigisha. Bakaba bari baje gusura imishinga, kureba igihugu, bafite urugendo rw'iminsi 5, bagiye gusura mu ntara y'Amajyaruguru, basura mu ntara y'Iburasirazuba, basura mu mujyi wa Kigali, bareba imishinga itandukanye, bagana n'abayobozi batandukanye. Uyu munsi rero bakaba bagize umwanya wo kwitabira inama nkuru y'umushyikirano, ariko no guhera kuwa gatanu bakaba barasuye cyangwa se bararebye ibikorwa by'amatora ya referendum yabereye mu gihugu cyacu. Bakaba bashoboye rero kugira isura y'igihugu cyacu bamenya. Uyu munsi bahuye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu mwanya ushize, bamubaza ibibazo bitandukanye. Mu by'ukuri ahenshi ari nko kubaza ibyo bagiye bibonera n'amaso yabo mu gihugu, ariko banamubaza nk'umuyobozi w'igihugu, kuko n'abantu bato bakiri mu mashuri, abenshi bafite intego zo kuzaba abayobozi mu buryo butandukanye, abayobozi muri business, abayobozi muri politiki, bagira ngo banumve uburyo ubuyobozi cyangwa se abantu bari mu myanya y'ubuyobozi kuri urwo rw'igihugu hejuru nka Perezida wa Repubulika uburyo babishobora. Abagira inama, ababwira uburyo iterambere ry'igihugu cyacu rimeze, ababwira politiki zishyirwa mu bikorwa mu gihugu cyacu, abasobanurira referendum twatoye ikivuze, inama y'umushyikirano ikivuze, muri context ya politiki n'amateka y'igihugu cyacu muri rusange. Bakaba banyuzwe n'ikiganiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabahaye n'umwanya yabageneye. Mu by'ukuri wari wagiye kugira ngo bashobore gusobanukirwa neza igihugu cyacu ibyo kimaze kugera. Aba banyeshuri biteganyijwe ko bazamara iminsi 5 mu Rwanda basobanuriye ibijyanye n'amatora ya referendum aherutse kuba mu Rwanda, baboneraho no kwitabira inama y'umushyikirano ndetse banasuye ibice bitandukanye by'igihugu birimo nka pariki y'igihugu, bibonera ingagi n'ibindi.